Chambere nuko ubundi aho twari twateganyije ntabwo ari aha cyakabiri mwabonye urugendo ruri aho twateganyije naho twaje mu byukuri suko aha tutabara nk'ahantu twaza guhura n'abanyarwanda haratuwe mwabonye impande zose haratuwe ariko murabona ko na executive nawe bamubwiye akavuga ngo nta mwanya afite ngwagiye mu zindi gahunda meya niwe watuyoboye atwereka inzira tuganamo asubirayo mu by'ukuri abarwanashyaka bacu twarabahuguye muri Kirehe ni njye ubwanjye wiziye guhugura abo twahuguye batuye mu gace ka Nyakarambi hariya aho twabanje twari tuzi ko ariho turi bugorere twumva ko wenda gahara yaba iri hafi ya Nyakarambi si ngombwa ko twakorera aho twasabye ariko biratandukanye cyane namwe muri beza mwese turabakunda cyane kandi turishimye kuba twageze hano muri Kirehe nubwo nk'uko umunyamabanga mukuru abivuze byatugoye cyane kubera ko twari twateganyije muri Nyagahanga ariko nimugoroba ntabwo bitwaje kutumenyesha ko bitari bukunde kandi ntabwo tutashobora guhagarika gahunda yacu kubera ko iminsi yose irapanze demokarasi harimo icyo bita kwishyira ukizana ukumva yuko icyo wifuza cyiza ushobora kukibona cyangwa icyo utekereza ushobora kukivuga kandi ntukizire ukumva ko ushobora kujya mu ishyaka runaka ntihagire umuntu ubikurenganyiriza ukumva ko ushobora kujya mu idini runaka ntihagire umuntu ubikubuza ni uguhitamo ukaba wahitamo icyo uhisemo kandi ukakibona ibyo niyo dushyize imbere kandi niyo twifuriza abanyarwanda uburenganzira ukwishyira ukizana uburenganzira bw'itangazamakuru uburenganzira bwo kwiga ukiga ukarangiza ariko ukazabona n'akazi ukabona akazi ndetse ugafasha igihugu ugafasha n'umuryango wawe n'ababyeyi bawe murabizi yuko abantu benshi bariga bakarangiza ariko bakabura akazi urubyiruko rurangiza amashuri aya primeri cyangwa aya sekonderi rukabura icyo rukora bambwiye muri aka gace yuko hajya haba ikibazo cy'ibiyobyabwenge cyane cyane biva hakurya y'umupaka Tanzania cyangwa mu Burundi ugasanga biteza ikibazo cy'urugomo ndetse no gukora ibyaha byinshi bitandukanye ntabwo biba ari byiza
ariko rero biterwa nuko habara abashomeri benshi cyane bahita bajya mu kunywa ibyo biyobyabwenge kubera ko baba babuze ikindi bakora twebwe tuzashaho gahunda ifatika uretse yo kurwanya ibiyobyabwenge ariko no kurwanya ibura ry'akazi buri muntu wese utafite akazi cyane cyane urubyiruko abe yakabona urubyiruko ari urwize ari utize rufite umushinga wose rufite waba ari umushinga wo guhinga umuceri waba ari umushinga wo guhinga ibigori waba ari umushinga wo gucuruza inyanya cyangwa ikindi icyo ari cyo cyose tuzakuraho umusoro ku mishinga y'urubyiruko kumara imyaka ibiri ariko tuzi yuko mwaka gace mutunzwe n'ubuhinzi mbese n'ahandi mu Rwanda hose ko ubuhinzi bugize 80% y'abanyarwanda batunzwe n'ubuhinzi tukamenya yuko politike yo guhuza ubutaka yasubije inyuma ubuhinzi cyane cyane yabujije abaturage kubona ibiryo bihagije kugira ngo bashobore kuba bakwihaza ejo bundi mwumvise inzara yiswe nzaramba mara yumvise nduva ni nayo yagezeyo tuzi neza yuko leta y'u Rwanda ari abantu ikigaburira muri aka karere ndetse nari azangumana za Kayonza kwera ibazo by'inzara byabaye byinshi cyane tukavuga twe tuzashaka ingamba zifatika kugira ngo turwanye iyo nzara burundu tube kimara nzara mu Rwanda wiripate oye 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 Rwanda oye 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 noneho twa kugwanya iyo nzara tukureho iri gahunda itubuza guhinga icyo twifuza buri munyarwanda agira uburenganzira bwo guhinga icyo yifuza ariko noneho niba ari gahunda yo guhinga ibintu byo gucuruza tube twashaka ubundi butaka bwo gukora ibyo bintu ariko umuturage atabuje uburenganzira bwo guhinga ikijumba guhinga imyumbati guhinga ibigori ushobora kuba yahaza famiye yiwe mbere na mbere gahunda yacu tuzashaho umushahara fatizo buri muntu wese ukora akazi ka leta ndetse n'akazi gasanzwe agira umushahara utangirirwaho umushahara fatizo nibura tutanga urugero niba umuntu yarize afite lisansi yararangije universite uvuga ati umuntu urangije universite ntashobora kujya hasi ibihumbi 300 akazi kose ako yakora akariho kose yaba kubura umuhanda yaba ari umunyamakuru nibura ayo niyo agomba gutangiraho none wakongerwaho bitewe n'akazi arimo gukora tubishireho kugira ngo n'undi tukavuga ati undi wese ufite akazi niba ari ku planto wese nibura nagomba kujya hasi ibihumbi 100 tukamenya ngo amafaranga azamufasha no gutunga n'umuryango wiwe kuko usanga nka mwarimu abona amafaranga yandi bita nyica ntikize ntacyamumariye umuryango wiwe ndetse ntateze no kuzava no mu bukene kwera amafaranga makeya tuzasubizaho gahunda y'indimi zombi zikoreshwe mu mashuri no muri leta hose ari igifaransa ari icyongereza bikoreshwe kugira ngo tuzizere ibyo ko bizadufasha muri ibyo burezi tuzashaho na gahunda y'amashuri y'abana bato za gardieni zibe nibura buri kagari kagire gardien nziza kugira ngo abana batoya bashobore kuzamuka bazagere muri primeri basobanukiwe neza tuzongera amashuri namwe hano muri Kirehe tuzongera kubakira amashuri ese uriya muhanda twavuze tuzubaka wa kaburimbo uva hariya kuri kaburimbo tuzawubaka tugeze inaha za gare ariko turebe n'ukuntu tuhuza n'igihugu cy'u Burundi ndetse na Tanzania kugira ngo ushobore guhahirana neza ibyo byose tuvuze hari abantu bagomba gushingwa kureba ko bikorwa abashinzwe ibyo twavuze kugira ngo byubahirizwe bikorwe nta bandi n'abashinzwe ubutabera niwe bubahiriza amategeko yacu kugira ngo yubahirizwe
buri munyarwanda agira ubutaka umunyarwanda yo kuzajya akodesha ubutaka kuri leta muri gahara ubuyobozi bwaho batatwakiriye neza ndetse kandi mu nshingano zabo ndumva ntacyo byari bitwaye kutwakira twageze Nyamasheke abayobozi baratwakira tujya Rusizi baratwakira ejo turi Gatsibo baratwakiriye hose tubahana ijambo bakagira n'icyo bavuga meya twabonanye yatweretse umuhanda cyakoze nabyo turabimushimira ariko twizeye ko amagambo y'umukandida wacu yabagezeho kandi afite imyaka yo gutora bazamutora twumvise kandi ko abantu bo muri kano gace bazindutse mu gitondo kuko amahema yacu saa mbiri yari yatewe abahageze hari abaje bakabirukana bakababwira ngo bave hano ibyo nabyo twabimenye tugiye gukomeza muri gahunda zacu zo kwiyamamaza Ngoma Nagyon szaszom volt!